turi ku Rwanda Tetse murakaza neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wateka shufurere n'ibirayi biriho cheese. Reka dutangire duteke shufurere n'ibirayi byacu. Turaza gufata ibirayi na shufurere dushyire mu isafuriya, dushyiremo amazi makeya n'umunyu, ubundi tubitogose. Mu gihe birimo gushya ku ruhande turaza dufata ibitunguru bitatu hamwe n'agasorori k'inyama ziseye nabyo tubiteke. Hejuru turashyiraho umunyu, dushyiremo n'amavuta ibiyiko bine, ubundi tubireke bishye. Turabikaranga neza ku buryo nta gitirima cy'inyama gisigaramo. Mu gihe tumaze kubona ko inyama zacu zimaze gushya, turongeramo sesi tomate akayiko gatoya, twongeremo urusenda rw'umukara black pepper hamwe n'urusenda rw'umutuku red pepper. Dukomeze tugaragure neza ku buryo bikora hose. Ushobora no kongeramo ibirungo by'inyama nabwo nta kibazo. Turongeramo amazi makeya ubundi tureke bike nk'iminota ibiri. Turakomeza tugaragure neza iminota ibiri nimara gushya turafata tubishyire ku ruhande bihore. Ubundi tujye kureba ya shufurere yacu n'ibirayi ko byahiye. Mubona ko shufurere n'ibirayi bimaze gushya, tugiye kubyarurira mu iparato yo mu ifuru. Iparato ifuguye. Yaba iparato y'ikizeru cyangwa iparato ya kare nabwo ntacyo bitwaye. Tumaze kwarura ya shufurere n'ibirayi byacu, turabisanza neza ku buryo bikwirakwira hose kandi biba biringaniye. Shufurere n'ibirayi tumaze kubisanza neza, tugiye gushyiraho za nyama ziseye hejuru. Inyama ziseye turazishyira hejuru tuzikwirakwize hose ku buryo hose zihakwira. Tumaze gushyiraho za nyama ziseye rero tugiye guhita dukora isosi yo gushyira hejuru. Mu gukora isosi rero turafata agasafuriya dushyiremo amavuta makeya aringaniye, dushyiremo ikiyiko kimwe cy'ifu cy'ifarini, ubundi tugaragure ku buryo ifarini ihindura ibara. Mu gihe turi kugaragura rero ifarini yamaze guhindura ibara, turashyiramo amata akonje ibikombe bibiri. Turashyiramo amata tugenda dushyiramo make make kugira ngo ifarini itaza kugeramo ibitirimo. Turakomeza tugaragure twongeramo amata gake gake tugaragura. Ya sosi yacu iribuze kugeraho ize gufata. Ubona ko sosi yamaze gufata imeze neza. Sosi rero imaze gufata imaze gushya, turaza kongeramo umunyu mukeya uringaniye. Tumaze kongeramo umunyu rero turavanga umunyu ukwirakwire hose, ubundi dufate ya sosi yacu tuyishyire hejuru ya shufurere n'ibirayi. Urashyira hejuru ukwirakwize hose ukoresheje ikiyiko cyangwa ikanya nabwo nta kibazo. Urafata ya sosi ikwirakwiza ahantu hose ku buryo hose yakwira. Tumaze gushyiraho isosi rero tujya dushyiraho cheese twarapye. Turafata cheese tuyirape. Si ngombwa ngo ushyireho cheese yose, urashyiraho cheese iringaniye. Turafata tuyirape ubundi tudushyira hejuru ya shufurere n'ibirayi. Uragenda ukwirakwiza hose kugira ngo cheese
ize gukwirakwira hose, ize kumera neza n'ibishya. Tumaze gushyiraho cheese yacu rero tujye tubishyira mu ifuru, ubundi cheese ize kuyenga, ubundi binahindura n'ibara. Mwana rero ko imaze gushya, imaze no guhindura ibara birasa neza, mushobora gutangira kwirira ibiryo byanyu biryoshye. Rero ndabashimiye kuba mwakomeje gukurikira iyi video, nkomeza no kuba kwibutsa gukora subscribe no gukanda ku nzugi kugira ngo video zose muzaza iza mujye mu bambere mu kuyibona. Murakoze.